We come back. Ntabwo uzi Icyongereza. So. Rero reka nkubwire, ibyo ngibyo tuzajya tubivuga tugiye guteka imitwe, sibyo? Eh. Byari ikibazo nshaka kwibaza. Ejo bundi twaroboye 20,000. Wampaye angahe? Naguhaye 1000 kuko we ni akazuzi. Nganshinuriza nyine. Reka nkubwire, uyu munsi iyo turi burobore urampaho amafaranga menshi, man. Wereka nkubwire, nidukorera 100 ndaguhaho 10. Ariko man, kuko umuzungu ntabwo ahembwa nk'Umunyafurika. We reka nkubwire, ibaze kugira ngo mbe nta bokisa mfite, urumva? Kandi nitwa ngo ndahembwa. Ubwo si ubwo byaba ari ibintu, man? Umva nkubwire noneho, fata ku gatima kawe ugashyire mu nda, ugabanye inuzo ubwoba. Tugiye gutangira abantu tubatekere umutwe ukuntu tugiye kubashyira mu mushinga. Subiza ukuntu mbere twabikoze nk'umuceri nawe yaha. Enda man, zimfasha man, turabarabura man. Gira akazi rero. So, uri serious, uri serious, uri serious, uri serious, uri serious? Gabanya ubu. Izo ni imandwa zo mu rugo, man. Imandwa. Turabarya. Twagiye. Okay, nta kibazo, turabanza turi. Wamubonye? Njye mba namurabona. Avuye he? Afite ikibaga gishobora kuba kirimo amadolari. Ariko gutwika bitatu by'inzu. Umujyana amafaranga kuri banki. Umva yewe, yewe hano wumvise. Umva tukubaze. Nigera murimo guhamagara. Yes, uyu ni Umushinwa, ntabwo azi. Oya, nawe yizane, nta kibazo, humura, nta kibazo, humura, humura. Oya, nta kibazo. Yes. Amakuru y'iminsi? Uyu ni Umushinwa rero, ntabwo azi Ikinyarwanda. Ko ndi kubona wagira ngo yitekata mu maso. Oya, ntabyakata, ahubwo kubera ubuzima bubi yakuye mu ntuza nyine, nicyo cyatumye nyine amera gutya. Akamara nk'umuhere imbere gutya. Yes. Azi Icyongereza? Ehehe, in English ayishyira hejuru. Ese arimo aravuga ngo uko usa nk'umuntu witonda, ngo ugira neza, kandi tukaba dufite umushinga twenda gushyiramo abantu, ngo wawujyamo? Mubwiye ko ndi umusenzi, man, nsengera muri ADEPR. Uri umusenzi? Okay, noneho rero arimo aravuga ati Nshinga. turi kwinjizamo abantu, utanga 2 miliyoni mu cyumweru. 2 miliyoni? Mu cyumweru. Z'amafaranga se? Yes. Bisaba iki? Okay, ikintu bisaba rero kugira ngo winjire. Amafaranga ukajya wabona buri cyumweru 2 miliyoni? Miliyoni. Ah, we muri kurumvika. Arimo aravuga ngo ubyitwayemo neza n'ejo uwo mushinga wawugeramo. Yes, ngo birumvikana. Ngo namya. Oya, aravuze nyine ngo yanyarezo, ariko ashatse kuvuga Nanyarezo? ngo oya, we nyine mu rurimi rwabo niko bivuga, ariko mu Kinyarwanda aravuze ngo birumvikana. Yes. Ubwo rero kujyamo ni ugutanga Nahita nuba kaminuza. Iki? Inzu y'agacurama. Umva se, kujya muri uyu mushinga bisaba kuba uri butange 20,000 kugira ngo winjiremo. 20, 20? Arimo arambwira ngo tugire vuba vuba, barimo baramushaka hanze. Bari kumushaka. Ni ukujya muri uyu mushinga ni ugutanga 20,000 kugira ngo winjiremo. 20,000? Yes. Mbaye mafite 20,000 mu ibanki. Yes, gira vuba vuba, gira vuba vuba tugende, gira vuba vuba tugende. Weho arimo aravuga ngo duha amafaranga ubyizeye, kuko n'ubundi ugiye gukira. Ngiye gukira? Eh baba we, suba mu ikode. Ni banki ndabisiga aha ngaha. Okay, suba mu ikode. Apo bubatse etaje rwose. Ni banki ndabisiga aha Zana ngaha. amafaranga ye byose ubizane hano. Oya, boss yarantumye nyine, harimo 6 miliyoni. Weya, ibyo Uretse bya manze boss byirengagize. Reka maze mbahereza ayanyu. Weya, wewe byose bidusigire, uragaruka ubisange hano, twe turahari kuko turacyinjiza abantu. Njye hano mfite ibag yanjye nakwijyana, man. Weya, wewe nta kibazo, bisiga. Abantu nibaza bose turi kubinjiza, nta kibazo. Ubu ni ubucwa. Muzajya mbona ibihumbi magana angahe? Aha ugiye kujya ubona 2 miliyoni mu cyumweru, ariko ubu ni ubucwa se. Okay, nta kibazo. Nta kibazo. Noneho dusigire n'iyo bag kugira ngo utware umutima mwiza kandi wizeye neza ko biri bukunde. Mbese mufata n'amanya muzajya munyohereza amafaranga nyine. Okay, burya umushinga turatangira twinjize mu kanya. We dusigire ibag ugende. Birarya. Nanjye gaceza. Umva se umbwire, man, wigira umushiha kubera ko turoboye buriya buceri, urumva? Aha. Ndagira ngo tubugabane neza ku buryo ndi bubone nawe kudodesha ikiraka cy'ikariso mfite hano. Uragura icyashya, ariko ndaguheza senyise, uragura iyo bita ijya bayita ngo ikira bumwe bw'abana. Bwa bukariso bufunga intoryi zikagenda zireza uvuye muri dushe. Duke. Ariko se man, reba turoboye ubuceri nka buriya, man. Wavamo urujura rwiza rw'icyerekezo. Ariko man, kuki uri umujura, man? Mujura wereka nkubwire, ndaguha senyisa, mva nkubwire, ikijura ni wowe. Nta kibazo, tugende tuva hano batarinda banadufata. Ariko wavamo ikijura cy'icyerekezo. Aha hari ingendo yose ndawutekaga umutwe uvuga ubuntu bw'ubuntu. Ese ninde wagenda gusobanura? Okay, nta kibazo. Ariko se man, wagize. Umva we Kennedy, wehurega mu bujura, uru rujura rumwe rwiza rubyibushye rw'ingo. We come back. Ntabwo uzi Icyongereza. So, reka nkubwire, ibyo ngibyo tuzajya tubivuga tugiye guteka imitwe, sibyo? Byari ikibazo nshaka kwibaza. Aha. Ejo bundi twaroboye 20,000. Wampaye angahe? Naguhaye 1000 kuko we ni akazuzi. Nganshinuriza nyine. Reka nkubwire, uyu munsi iyo turi burobore urampaho amafaranga menshi, man. Wereka nkubwire, nidukorera 100 ndaguhaho 10. Ariko man, kuko umuzungu ntabwo ahembwa nk'umunyafurika. We reka nkubwire, ibaze kugira ngo mbe nta bokisa mfite, urumva? Kandi nitwa ngo ndahembwa. Ubwo si ubwo byaba ari ibintu, man? Umva nkubwire, noneho fata ku gatima ugashyire mu nda, ugabanye inuzo ubwoba. Tugiye gutangira abantu tubatekere umutwe ukuntu tugiye kubashyira mu mushinga. Subiza ukuntu mbere twabikoze nk'umuceri nawe yaha. Enda man, zimfasha, man, turabarabura, man. Gira akazi rero. Uri serious, uri serious, uri serious, uri serious, uri serious. Gabanya ubu. Izo ni imandwa zo mu rugo, man. Imandwa. Turabarira. Twagiye. Okay, nta kibazo, turabanza turi. Wamubonye? Njye mba namurabona. Avuye he? Afite ikibaga gishobora kuba kirimo amadolari. Ariko gutwika bitatu by'inzu. Umujyana amafaranga kuri banki. Umva yewe, yewe hano wumvise, umva tukubaze. Nigera murimo guhamagara. Yes, uyu ni Umushinwa, ntabwo azi. Oya, nawe yizane, nta kibazo, humura, nta kibazo, humura, humura. Oya, nta kibazo. Yes. Amakuru y'iminsi? Uyu ni Umushinwa rero, ntabwo azi Ikinyarwanda. Ko ndi kubona najya ngo yitekata mu maso. Oya, ntabyakata, ahubwo kubera ubuzima bubi yakuye mu ntuza nyine, nicyo cyatumye nyine amera gutya. Akamara nk'umuhere imbere gutya. Yes. Azi Icyongereza se? Ehehe, in English ayishyira hejuru. Ese arimo aravuga ngo uko usa nk'umuntu witonda, ngo ugira neza, kandi tukaba. Dufite umushinga twenda gushyiramo abantu, ngo wawujyamo? Mubwiye ko ndi umusenzi man, nsengera muri ADEPR. Uri umusenzi. Okay, noneho rero arimo aravuga ati Nshinga. turi kwinjizamo abantu, Aha. utanga 2 miliyoni mu cyumweru. 2 miliyoni Mu cyumweru. Z'amafaranga se? Yes. Bisaba iki? Okay, ikintu bisaba rero kugira ngo winjire. Amafaranga ukajya wabona buri cyumweru 2 miliyoni. Miliyoni. Ah, wewe muri kurumvika. Arimo aravuga ngo ubyitwayemo neza n'ejo uwo mushinga wawugeramo. Yes, ngo birumvikana. Ngo namya. Oya, aravuze nyine ngo yanyarezo, ariko ashatse kuvuga Nanyarezo? ngo oya, we nyine mu rurimi rwabo niko bivuga, ariko mu Kinyarwanda aravuze ngo birumvikana. Yes. Ubwo rero kujyamo ni ugutangira. Nahita nuba kaminuza. Iki? Inzu y'agacurama. Umva se, kujya muri uyu mushinga bisaba kuba uri butange 20,000 kugira ngo winjiremo. 20, 20. Arimo arambwira ngo tugire vuba vuba, barimo baramushaka hanze. Bari kumushaka. Ni ukujya muri uyu mushinga ni ugutanga 20,000 kugira ngo winjiremo. 20,000. Yes. Mbaye mafite 20,000 mu ibanki. Yes, gira vuba vuba, gira vuba vuba tugende, gira vuba vuba tugende. Weho arimo aravuga ngo duha amafaranga ubyizeye, kuko n'ubundi ugiye gukira. Ngiye gukira? Baba we, suba mu ikode. Ni banki ndabisiga aha ngaha. Okay, suba mu ikode. Apo bubatse etaje rwose. Ni banki ndabisiga aha Zana ngaha. amafaranga ye byose ubizane hano. Oya, boss yarantumye nyine, harimo 6 miliyoni. Weya, ibyo Buretse bya manze boss byirengagiza. Reka maze mbahereza ayandi. Weya, wewe byose bidusigire, uragaruka ubisange hano, twe turahari kuko turacyinjiza abantu. Njye hano mfite ibaga yanjye nakwijyana man. Weya, wewe nta kibazo, bisiga, abantu nibaza bose turi kubinjiza, nta kibazo. Ubu ni ubucwa. Muzajya mbona magana angahe? Aha ugiye kujya ubona 2 miliyoni mu cyumweru, ariko ubu ni ubucwa se. Okay, nta kibazo. Nta kibazo, noneho dusigire n'iyo baga kugira ngo utware umutima mwiza kandi wizeye neza ko biri bukunde. Mbese mufata n'amanya muzajya munyohereza amafaranga nyine. Okay, burya umushinga turatangira twinjize mu kanya, we dusigire ibaga ugende. Nanjye gaceza. Umva se umbwire man, wigira umushiha kubera ko turoboye buriya buceri, urumva? Aha. Ndagira ngo tubugabane neza ku buryo ndi bubone nawe kudodesha ikiraka cy'ikariso mfite hano. Uragura icyashya, ariko ndaguheza senyise. Uragura iyo bita ijya bayita ngo ukira bumwe bw'abana. Bwa bukariso bufunga intoryi zikagenda zireza uvuye muri duka. Duka. Ariko se man, reba turoboye ubuceri nka buriya man. Wavamo urujura rwiza rw'icyerekezo. Ariko man, kuki uri umujura man? Mujura wereka nkubwire, ndaguha senyisa, mva nkubwire, ikijura ni wowe. Nta kibazo, tugende tuva hano batarinda banadufata. Ariko wavamo ikijura cy'icyerekezo. Aha hari ingendo yose ndabatekaga umutwe uvuga ubuntu bw'ubuntu. Ese ninde wagenda gusobanura? Okay, nta kibazo. Ariko se man, wajya Umva we Kennedy, wehurega mu bujura, uru rujura rumwe rwiza rubyibushye rw'ingoma. Man, irabi. Aha. Ibi bintu ubona bizarya? Ni amafoka bifite man. Man, wagize umuntu ufashe ku igare. Nase reka nkubaze. Nibarize. Nambaza nariye. None se nimba bitazarya, ubu ngubu wowe wirwa wisibanga mu bicu? Reka nkubwire, umunsi uzabishakira isiniya n'amasahani bakabikangira bizari. Umva Serafi, yenda zimfasha ariko. Kora subscribe kuri Kubahe Comedy. Ntiwibagirwe n'agasheya. Akarayike se. N'agakomenti. Reka nkubwire rero Kennedy, abantu batureba, badukurikirana, badutera inkunga, Imana ibahereze umugisha, ibashyirire aho bavanye. Urumva, bino bintu bisaba kwizera. Amen. Amen. Uku ni ukuri kw'ijambo ry'Imana. Reka ngusenge. Aya nta sengesho ryawe nshaka man. Ariko se Imana wajya ugabanya? Aya man. Uwiteka Imana, nawe Imana mu izina rya Yesu gacinarara wowe, nawe izakurinde, nawe izakurinde, Ikurindagize. He is protect you. Ha. Reka nigende gukora.